yaramanitsemo yifungishije imigozi y'inkweto niyo yizirikishije mu mihogo kuri uyu wa mbere saine n'igice z'igitondo ubwo bamwe bizizaga umunsi wa Noheli bajya gusenga abo mu mudugudu w'umucyo akagari ka Rwezamenyo mu murenge wa Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge bo ubwo babyukaga baje gusanga umurambo w'umusore uri hagati y'imyaka 25 na 30 umanitse mu giti aho bavuga ko ngo yaba yiyahuye nk'uko babitangaje aje umuturanyi wundi arambwira ati uyu muntu uri mu giti wamubonye ndamubwira ati reka reka ntabwo nigeze mubona ariko twe tumubona twamubonye nko mu masaha ine urabona ukuntu we yabigenje yuriye nyine mu giti urebye yakoresheje rase y'inkweto yari yambaye kuko inkweto ze yaziyambuye akuramo amarase afata rase nyine arurira ubwo niko yabigenje inkweto zisiga munsi y'igiti n'umupira yari yambaye na telefone ni ukwiyahura kuko ahantu yari ari ni harehare cyane no kumukurayo rwose basize y'urwego rurerure cyane urahabona muri kiriya giti ni igiti kirekire cyane muri riri shami mo hagati nimwe yari ari nta muntu wamujyanyeyo buriya niwe wishyizeyo umva byari mu masaha ashyira nka saa yine n'igice nari mvuye gusenga ndaza nsanga hano hari abana barimo bakina hari n'udukinisho twari tubazaniye ubwo urumva abana birukanka kuri uno mukingo nanjye abana basohotse birutse nsohoka mvuga nti hatagira umwana urenga uno mukingo ubwo urumva amaso yanjye yari ari kuri uno mukingo ngeze aha ndebyemo hari urabona ni yari ari inyuma y'amashami y'igiti namanje kugira ngo ni umwenda umanitsemo nsa n'uwegera ndareba mbona amaboko ubwo natambitse njya muri kiriya gipangu cy'imbere mvugisha abamama bari bahari dushaka nimero y'umuyobozi w'umudugudu hanyuma umuyobozi w'umudugudu ubwo ageze ahangaha nawe adufasha kubona polisi hamaze gucya nko mu masaha ine hafi n'igice njyewe nabimenye mbibwiwe n'umumama duturanye ati ngo uyu urebe ati hari umusore wiyahuriye mu giti cyacu ubwo nyine mpita mva mu rugo ndaza hano ku irembo ndareba nsanga koko arimo aba baturage kandi bagaye bikomeye uyu mugabo ukekwa ko yaba yiyahuye icyemezo yaba yafashe ngo dore ko bimwe mu bimenyetso basanze bo ubwabo bavuga ko ngo yaba yiyahuye ntabwo ari ibintu bikwiriye n'ikibazo gikomeye sinzi wenda ikizakorwa ngo hamenyekane impamvu ituma abantu bakomeza gufata umwanzuro wo kwiyahura kuko ntabwo ari aha gusa ni henshi tugenda tubyumva cyangwa se n'ibyo tubona ku makuru birakwiye ko byakitabwaho hakamenyekana impamvu ituma abantu bakabije kuba umubare munini w'abantu biyahura BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Rwezamenyo gusa n'ibyadukundira uyu murambo wa nyakwigendera waje gukurwa mu kiri iki giti n'inzego z'umutekano aho wahise werekezwa mu buruhukiro bw'ibitaro bya Kacyiru kugira ngo banapime neza hamenyekane icyaba cyahitanye nyakwigendera dore ko n'uyu murambo wa nyakwigendera n'ubwo wari umanitsemo hano ariko aba baturage bavuga ko uyu muturage n'undi batari basanzwe bamuzi muri aka gace Ngendi Jeremy Iradu kunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali bari bakubise inka mu mibyare hanyuma ngeze ngo ndamubwira ngo mvanire inka mu mibyare amanura inkoni arampuragura ubwo nuko nyine iki kibazo cy'abashumba boneshereza imyaka abaturage ndetse ngo bavuga bakabitura kubakubita mu bice bitandukanye bigize umurenge wa Rukara kimaze kuba icyita rusange dore ko iyo aba baturage batanga ubuhamya bavuga ko ngo harimo abakirwaye inkoni bakubiswe n'aba bashumba wewe kirahari cyane nange barankubise barimo kundagira mu ishyamba mbabwiye barankubita icyo gihe rero byarangiye ko twabahaye imbabazi kuko bavuze ko tugomba gutaha imbabazi ariko birangira gutyo ni ukuvuga ngo gukubita ko birimo yuje ukavuga nk'ubu inka zirimo gukonekwaza ukavuga bahita bagukubita hanyuma ngenda nahakubitiwe bikomeye maze kubakubitirwa njya no kwa muganga namaze ibyumweru bibiri mu buriri hanyuma maze kubakubitirwa n'umuhungu witwa Mutangana hanyuma rero njya mu buriri ndaryama bari bakubise inka mu mibyare hanyuma ngeze ngo ndamubwira ngo mvanire inka mu mibyare amanura inkoni arampuragura ubwo nuko nyine bakomeza bagaragaza ko icyifuzo cyabo ari uko inzego z'ubuyobozi zo hejuru zabafasha dore ko ngo bamwe muri abo bashumba ngo usanga barigize ibyihebe ndetse ngo badatinya kuvuga ko nta naho bashobora kubarega icyifuzo rero ni uko mwagenda mukatuvuganira mukaturenganura inaha inka ntago ziri mu biraro inaha inka ziri
ziragenda gutyo zakona wa mugana buri amusaza wavuga bagashaka kugukubita inkona abashumba babo kuba se naravuze se izi nka muntu rusi yange zirakuramba iki zageze igihandagaza gutya zajya ncamo nte zajya nambuka nte umushumba yarante yamabuye kandi ari umushumba wizo nka zawo hucira ntuvuga inka gose ahandi nka zagiye mu birari ariko inka zinyabyaga nte ziri mu birari kireka wende niba aho gahunda bakaturenganura inka zikajya mu birari cyangwa bakashyira mu mafamu yabo ariko rero nge numva aka nakarengane gakomeye cyane Nyemanzi John Bosco ni umuyobozi w'akarere ka Kayonza agaruka kuri iki kibazo yavuze ko hari ingamba zafashwe mu guhangana nabo bashumba bakigaragara muri ibi bikorwa ubundi umuturage yoneshejwe hajyaga havurwa urugomo abantu bonesha ariko iyo umuturage yoneshejwe igikurikiraho nta kindi igikurikiraho ni ukureba koko ubuyobozi buragenda bukareba aho umuntu yonesheje bigashyirwa muri raporo ya agronome hanyuma iyo bigaragaye gutyo uwonesheje arishyura iyo bigaragaye nta kibazo tuzi abaturage batugaragarije ngo kibure gukemurwa kuko ubwo ni ubukangurambaga tubwira abaturage kutijaneka muri ibyo bikorwa by'urugomo ariko n'ubigaragayemo arabihanirwa uretse muri uyu murenge wa Rukara niyo ugenda mu bindi bice bitandukanye usanga hari umubare munini w'abaturage bakigaragaza ikibazo baterwa na bamwe mu bashumba bonesha imyaka yabo ndetse ngo bakanabakubita akaba ari ikibazo kigaragara ko gikwiye gukurikiranwa cyane ko ngo bamwe muri abo bashumba usanga batizwa umurindi na banyira aya matungo akenshi na kenshi aba baturage bagaragaza ko aya matungo usanga ari ayabifite akaba ariyo mpamvu ngo rimwe na rimwe iki kibazo bakigaragaza ariko n'ubundi ugasanga nta gikozwe Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Kayonza Nabaturage bo mu karere ka Rubavu bavuga ko ngo bangikijwe n'urubyiruko rw'kwiziza imitsi mikuru ngo rwishora mu bikorwa by'ubusambanyi ngo kugira ngo bakunde bashimishe abo bakundana. Ni ngombwa ko twishimisha tugashimisha n'umubiri kabisa. Ni wo munsi wo gushingira gutembera ni wo munsi wo kuryosha. Nyine ugomba kumenya ko ugomba kugenda wikingiye cyangwa se ukagira ukundi kuntu bigenza. Urebye burya abantu bose ntago ariko bameze kimwe urimo kumva harimo abashimishwa no kushimisha umubiri wabo kuvuga ati bagiye gutembera barangiza bakavuga ati ibyo tugomba gushimishamo umubiri tugomba kurya tugomba gutembera urimo kumva ni ibintu biba bitandukanye abantu bahuriraho cyane ugasanga umwana w'umukobwa hano uri kubabona bambaye ubusa bada imyambaro idakwiriye ibiriya rero ntago tubibona nk'umuco wa kinyarwanda nanone iminsi mikono idasanzwe ndisanzwe urabyumva mu minsi mikuru agomba kumuhereza kera na urabyumva agomba kumwitaho nibwo munsi aba yabonyeho hari igihe abakora akazi akavuga ati akazi nkora ntago njya mbasha kubona umwanya umwanya waho nkubone reka nze ngende njye kureba inshuti n'abavandimwe tunasohokane nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bangikijwe n'uko badateye ubwoba bwo kwandura virusi itera sida kabazo cya zida ni ukuvuga ngo zida ni ngombwa babwira bakumva aravuze ngo zida ngo ubune ngo ni inzara ngo yabaye inzara ariko ndibamenye ko bari kwibeshya ngo iyo uri kurya ngo zida ndi gufataho nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo mu minsi mikuru ibyumba mu mahoteli ngo biba byabaye biki hano muri Rubavu ibyumba biru abantu hose waruzuye kuko hano ni umujyi ugendwa kandi usurwa n'abantu batandukanye ibyumba byabuze nawe urabyumva abanyakigali bari bamanutse ibyumba biba bikeya kubera ko Gisenyi murabona ni ahantu heza ni ku mazi hari enjoyi niyo mpamvu usanga ibyumba byabaye bikeya ariko ubundi mu gihe kitari cy'iminsi mikuru ibyumba biba bihari kubera ko nyine abantu baba baje bazane iwacu muri Rubavu batari benshi cyane nanone kandi abaturage bakomeza basaba urubyiruko kwirinda kwishyura mu ngeso mbi zishobora kwangiza ubuzima bwabo muri ino minsi mikuru nasaba abasore n'inkumi kwitwararika ibi minsi biba ari ibintu biba bikomeye cyane urabyumva neza hari igihe ushobora kwitwaza iminsi mikuru ugasanga nyuma y'iyo minsi mikuru urandagaye kandi wari umuntu w'agaciro nasabaga rero bashiki banjye nkabasaba kugira ngo bitwararike muri ino minsi mikuru kugira ngo hatazagira ushobora kuba yashukwa bakaba bamutera n'inda zitateganyijwe ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu burifuriza ntore ziza n'umwaka mushya muhire ku baturage batuye muri aka karere gusa bugasaba urubyiruko kwirinda kwishora mu ngeso mbi zishobora kwangiza ubuzima bwabo ubundi kwishima ntaho bihuriye no kwiyangiza urubyiruko turarusaba kwishima ariko
bibuka inshingano zarwo zo kurinda ubuzima nishime ariko ntibiyangize ntibishore mu bibangiriza ubuzima kandi niba harimo banywa inzoga ku rugero ariko abatageje ku myaka yo kunywa inzoga bazirinde. Ubuyobozi bw'akarere ka Rubavu burasaba abaturage kwizihiza iminsi mikuru ngo ariko banazirikana ko iterambere rikomeje ngo ari nako mu minsi iri imbere amashuri y'abana ngo azongera gufungura. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu.